kumera kumera byanga byakunda vava yagiye mu ijuru bitewe n'uburyo ki yagiye yerekana ibimenyetso byo gusezera sinzi niba umwarabonye video avuga ati ningira imana nkagira Kigali nari impara uwo munsi utabivuga ngo byoroshye imbaraga z'Imana ya speech yari isobanuye iki mama ubundi nanjye ubwanjye uwo munsi yari yanumyeho na mama akitubona ikintu cya mbere yatubwiye nuko yatubwiye ngo Esther adufata gutya amera nkwifata gutya muganga twese adufataho ati mumbabarire umuntu wese naba narahemukiye muzamusabira imbabazi nicyo jambo rya mbere yatubwiye inzara ari kugenda itoroshye oya we yarabizi kuko yabanje no kujya turaga kesha tubwire ibintu tugomba kuzakora we ibyo byari nk'ibiki ibyo byari nk'ibiki yatubwiraga nyine ukuntu inka yasize tuzayiyobora tukayivanaho amashinyo y'umwana we yego tukavanaho ngo ikibanza cyaho batura ibintu nk'ibyo mbega muri we nta cyizere cy'uko azakira yari afite kuko ibintu byose yari yarabitubwiye bikagaragaza ko yihebye nta gukira cyane kuko hari abanyamakuru b'umwuga bazwi urukumva cyangwa se bafite n'ibinyamakuru bikomeye bakagombye kuba barahageze bakatwereka ukuri nk'abanyarwanda batigeze bahagera abo nabo ndabagaye nimbwa nabo na nimbwa urukumva mbere gatoya fisi abantu benshi bakomeje gushyira mu majwi umuntu witwa Bosco Impaya na Pastor Claude kuko ni bamwe Bosco Impaya si cyo kigabo cy'inzobe cy'igikara nimba ari igikara nimba ari inzobe hari n'uw'igikara hari na cya Pastor Claude cyaracyaje kiyaje ubundi ngo rwose ngo mumbabarire kubera ko vava apfuye aba aribwo atangira gusaba imbabazi nyakurya amabere ya nyina hanyuma uyu nawe ni musaza we mbere na mbere komera cyane witwa ndubundi amazina yawe amazina yanjye nitwa Nyirasafari Sarafine dore imbogo agukurikira kangahe angwa ku mugongo ubwo rero yankurikiraga bwa gatandatu bivuze ngo hagati yawe nawe harimo abandi bantu oya ubundi we yari umuhererezi yari uwa karindwi mu mbyaro za mama inkuru ya dore imbogo mbere y'uko gato twinjira ku rupfu rwe yararwaye murabimenya yarasanzwe arwaye iki yari arwaye igifu kuva kera akiri n'umwana oya yagifashwe akuze mwabanye igihe kingana gute twabanye igihe kirekire cyane kuko yagiye mu mujyi ari uko ari mukuru yagiye afite nk'imyaka 24 papa ngo ahe ikaze nawe murakoze mukomere kandi dukomeze twihangane twese wowe vava agukurikira bwa kangahe mupfaniki vava nyuma y'uyu hari abana batatu babiri twavuga rimwe wowe mba hose hano turi abana ariko bamwe bavuye mu bubiri baritaba yego ubwo dusigara turi abana batatu yari ngewe yari ubungubu nyakugendera wacu yari uyu yari nanjye vava mu buzima busanzwe mwabanye gute mbere y'uko tugera ku gikorwa nyamukuru turimo vava mu bintu twabanyemo vava yarageze ahantu twarareranywe tumaze kureranywa aratwera ubu agezeho atangiye kujya avuga ati ndi gushaka amafaranga yego noneho aravuga ati akajya ava guhinga
yamara guhinga gato akafata amazi akoga yamara kagaza akasiga amavuta akaryama akaririmba nyuma yaho amaze kumenya kuririmba aza kuza gikigali yego amaze kugikigali badushira yiga ku muhanzi yego arabishobora ashaka kuduteza imbere yego abaturage kandi abaturage bose akimara kubabona gucyo babana neza atera imbere irageza atera imbere ariko imana irarebye iravuga ati mu buto bwa Vavador Imbogo tugize amahirwe muri n'abavandimwe be kandi dukomeza kubakomeza ukomeze mugire gukomera kuko bambwiye ko Vava yari umuntu ukomeye mu muryango yaratunze abantu benshi mu muryango yabitagaho nubwo yari ari Kigali bavuga ko yabaguriraga amavuta yabahahiraga yatangaga amafaranga y'ishuri dusubiye inyuma gatoya ni iyihe shusho ya Vava akiri umwana nkamwe bakuru kuri we ndabaza mukuru we ubundi uri yamwana yamwari umuntu ibintu by'ubuhanzi birimo muri we igihe cyose yabaga yicaye ari kuririmba yaba ari no guhinga akaririmba yaba ari kugenda akaririmba yaba anaryamye yewe kabye bimwuzuramo akaririmba imana yo kuririmba yari imurimo ariko akicaye akanatubwira ngo nzaba umuhanzi ijambo baraga ritubwira akimara kuba umustari yakomeje bwa busabane bwanyu n'umuryango akabitaho kuko yarazaga nk'ubu nyine ukeneye sitabona akamusigira amafaranga nta kibazo gato ararwara afatwa n'uburwayi ibitangazamakuru birandika bamwe baravuga ngo ni pranka abandi baramushinyagurira bavuga ngo sibyo ntago arwaye ni ukubeshya biriya bintu nk'umuryango iyo mwabibonaga mwabyakireka gute byaratubabazaga kuko abantu b'abanyamakuru batwika inkuru z'ibihuha byaraturyaga cyane nk'umuryango wenyine bikadukomeretsa n'abagome pore kandi ukomeze gukomera nta kibazo komera byanga byakunda Vava yagiye mu ijuru bitewe n'uburyo ki yagiye yerekana ibimenyetso byo gusezera sinzi niba umwarabonye video avuga ati ningira imana nkagira Kigali nari impari uwo munsi utabivuga komera ntabwo byoroshye imbaraga z'Imana zigomba kudufasha bibiri iravuga ngo duhore dushima mu byiza no mu bibi komera hanyuma akora inkuru arabivuga ngo ndabyumva ko ndi kugenda ariko nindamuka ntagarutse Kigali muzambabarire ndasaba imbabazi buri muntu wese naba narahemukiye iriya speech yari isobanuye iki mama ubundi nanjye ubwanjye uwo munsi yari yantumyeho na mama akitubona ikintu cya mbere yatubwiye ni uko yatubwiye ngo yahise adufata gutya amera nk'uyifata gutya muganga twese adufataho ntimumbabarire umuntu wese naba narahemukiye muzamusabira imbabazi niryo jambo rya mbere yatubwiye icyo gihe yarakibasha kugira icyo arya akibasha kugira icyo anywa no kuvuga iyo mwaganiraga wumvaga intumbero zari izihe intumbero yumvaga ari icyizere cyo gukira cyangwa wumvaga harimo amaganya koko bigaragara ko yabibonaga ko inzara ari kugenda itoroshye oya we yarabizi kuko yabanje no kujya turaga kenshi atubwira ibintu tugomba kuzakora we ibyo byari nk'ibiki ibyo byari nk'ibiki yatubwiraga nyine ukuntu inka yasize tuzayiyobora tukayivanaho amashinyo y'umwana we yego tukavanaho ngo ikibanza cy'aho batura ibintu nk'ibyo mbega muri we nta cyizere cy'uko azakira yari afite kuko ibintu byose yari yarabitubwiye bikagaragaza ko yihebye nta gukira mama nanjye nakubazaho gatoya ku itariki 27 aremba yavuye mu rugo ameze gute ari gutaka iki ari gutaka umutwe anagira ngo ni ibisuko yisukishije ajya kubikuzaho biranga n'ubundi kwa muganga bari ibisubizo byo karwaye iki ari batubwiye ko ari igifu ariko igifu cyo cyari cyoroshye ni igifu yari amaranye igihe kingana gute ntabwo ari kirekire urebye ku buryo cyamwica
Yego. Hanyuma itariki 27 mbere yaho gato ya mwari mu bitaro bya Kibogora babaha transfer babona ko byanze vava yaramerewe ubuzima bwe bwari bumuhagaze gute. Babonaga nta ndwara kandi arushaho kuremba. Hari byavuzwe yuko yaba yarabanje kunyura mu rugo abenshi bakavuga yuko bwari ubushobozi bwari bwatangiye kugabanuka nibyo koko nibyo bitewe nuko buri miti yose yirihiraga privé amafaranga aramaze gushira hari bamwe banavuga yuko ibitaro bya Kibogora byaba byaramu byaba bitaramuhaye umwanya bitewe nuko yaba adafite mituweli yaba yuko nta mafaranga yarafite ahagije yuko yakwishyura ibitaro nibyo koko nako kwabibonye habayemo burangare oya na burangare kuko amafaranga yarayabonaga nyina kishyura amaze gushira nibwo yagiye mu rugo yego ikindi kibazo mbere yuko na mugenzi wanjye Romeo Janvier intervenant havugwa byinshi ubufasha yari arimo arahabwa bamwe batangira gushinyagura bavuga ko atarwaye ubufasha burahagarara abo ni abagome mani zabibabaza mufata umunsi byagenze gute kugira ngo ubwo bushobozi bwavuye he kugira ngo byibura mujye kuri biriya bitaro bya Kibuye no mutera nkungwe uhanze aho ari yumve ko ndi kumushimira kuko yakoze igikorwa ku muvandimwe wanjye wayatwoherereje komera imana ibakomeze imana ibakomeze nibihe biba bitoroshye nta nubwo biba byoroshye kubatunga kamera na mikoro ariko no kugira ngo dusangize inkuru ya Dori Mbogo inkuru y'urugendo rwe kugeza arangije mbere yaho gato aravuga atumaho mama amuha amafaranga ayo makuru yangezeho ati aya mafaranga mwayanguramo igikuvurori byagenze gute yarayamuhaye nyine ngo amuguremo igikuvurori ari nabwo amubwira ko bazamushyingura n'isandugu bazamushyiramo bivuze ngo yarabirebaga papa aramfasha kwegereza mikoro Dori Mbogo yavuze ko bagomba kumushyingurana nande kuko hari condition ngo yasize atanze y'umuntu bagomba kumwegeranya nawe umugabo witwa Nistete wari titire y'ibitaro bya Karengera yarishutiye rero umurenge wa Musare uri wowe amasuruhane yego ni naho nagiye gushyingurwa uwo mugabo asobanuye iki ku buzima bwa Karengera niba ari Karengera umugabo nasobanuye nyine yari nk'inshuti ye baragendanaga akajya amugira inama nyine amugisha ubuzima kugira ngo azagire ubuzima noneho rero ubwo aza kuzagira aho aritaba aravuga ati ngewe nubwo ngiye muzanshyingura impande y'uriya mugabo inkuru y'akababaro iramenyekanye umuryango byanga byakunda bakababaro ni kenshi iyo murebye mwebwe n'ikihe kintu cyabakomeje kuko hari umwanya muto ndabona mukomeye ubundi akababaro kakaba kenshi birumvikana iyo umuntu yabuzuwe n'iki kibakomeza n'ibyiringiro by'uko vava yagiye mu ijuru n'iki kiri kubakomeza icyo tuzi neza ni uko yagiye mu ijuru kuko nta muntu yigeze agirira nabi yari umuntu witonda ntiyarobanuraga ku butoni yari umuntu ugira impuhwe abantu bose mbega afataga kintu iyo yazaga mu bushobozi yabagasanye bw'amafaranga nta muntu ataherezaga isabune umwombye umuntu ukomeye cyane mama wanyu avuga ku munsi w'ejo hashize yavuze ko Valentine asize abana babiri ariko uyu munsi habonetse umwana umwe wamuherekeje undi ari kure ari kumwe na nyirakuru byarase ntabwo yabonetse ariko arahari ari mu mutara birumvikana nikure natwe twavuye i Kigali twananiwe arahari kwaba ko arahari niba birasize afite imyaka ingabo bana umukuru afite imyaka 11 ariwe w'uyu nguyu twabonye undi afite 7 yego gato
dore imbogo akiriho nyiransenga imana nyiransenga yumva Valentine imana imuhe amahoro niruko ridashira kuko abanyarwanda bamukundaga yaba bamunaga kuri televiziyo abamwumvaga ndabyibuka trending igihugu cyose televiziyo Rwanda ibitangazamakuru bijye bitandukanye ariwe biri kuvuga gusa umuntu witwa dore imbogo yabaye proud yitorero yavukiyemo ariyo ry'abadivantiste ariko natunguwe nuko itorero ry'abadivantiste banze kumushinguza gusa ikintu ngiye nshatse kuvuga yari umuntu mwiza rwose n'Imana irabizi iramureba yitabye mu mubiri koko Imana yamwakiriye yarageze ahantu agiye kuduteza imbere none shitani arabwira avuga ati mwino nkwijyanire gusa Imana yonyine izakomeze murinde hari ubugingo bw'Imana izakomeze bweze nk'uko nundi yari yabwirije kuvana mbere yose akiri muzima agihumeka nibyo koko vava yasengeraga mu Adventiste umunsi wa karindwi naho yabatirijwe bivugwa yuko ngo baba banze kumusengera bwa nyuma ngo yinjire mu rusengero kuko ngo bamutenze cyatewe n'iki impamvu baramuheje yarabyaye niyongera gusubira muri Yorodani ngo abatizwe yego janga byakunda iyo nama hame y'idini hanyuma mu gushyingura cyangwa mu guherekeza vava abanyarwanda bitanze nahoze mbona umugabo avuye Uganda harundi wambwiye yuko yavuye muri Congo hari abanyarwanda benshi bakundaga vava hari nabagiye batanga amafaranga yabo navuganaga n'umukecuru ambwira yuko amaje kubona hafi 1800 birenga ari byamaje kumugera mu ntoki ngwino nawe hanga papa niki mubona urupfu rwa vava rukwiriye kwigisha abanyarwanda muri rusange urupfu rwa vava ikintu cy'ambere bitondera abantu kuko abantu ni babi nago umuntu wese bazajya babona nagare umuntu wese ari mwiza ubwo uko uriya vava bajya gufatwa yego yaravuye ahantu mu bukwe yaravuye ahantu mu bukwe yego amaze kuva ahantu mu bukwe aza mu rugo geze mu rugo bivuze ngo yari yavuye Kigali yavuye Kigali aza mu bukwe inaha mu cyaro ikibogora ikariya ariya ikarambi ahantu twikarambi amaze kuva mu bukwe araza aza mu rugo yego aje mu rugo baba abwira mama wiwe ati ndi kumva ndi kubabara umutwe cyangwa nibyo bya bindi bisanzwe nyine by'umutwe usanzwe yego aravuga ati reko gukengenda Kigali ningere Kigali nzababwira bibe ukuntu bimereye ageze Kigali hacu atari hashira iminsi ibiri abaraduhamagara ati narembye none dukore iki ti washatse ahantu ujya aho ngaho kwa muganga ukareba ko hari icyo bakumarira yes abagiye kwa muganga ariko ubwo yari yavuye Kigali yasubiye Kigali yego yaje mu cyaro ataha ubukwe aba mu rugo asubira Kigali atubwira ngo umutwe gize iki uri kumugira kumubaza cyane ageze Kigali hashize iminsi ibiri abaraduhamagaye amaze kuduhamagara atubwira ati pe ndi kumva byanze yego turamubwira ati shakije uburyo wagera kwa muganga koko yarabikoze agira ahantu kwa muganga ageze ahantu kwa muganga abona ubuzima burezi bw'i Kigali nta muntu umurwaza naki asubira Kigali ubwo ni Kigali ari nyine yego abona ubuzima bw'i Kigali nta muntu uri kumurwaza cyangwa se wamwitaho neza ahita abwira ibitaro mu metero siferi njyana ku bitaro byo hafi y'iwacu tugiye kubona twumva mu gitondo araduhamagaye ati ubu ngubu tubavugana nageze ku bitaro byaki bya Kibogora pe turafurufumba dushaka ingemu tugira ute byose turagenda tugerayo nabonye harimo n'urugendo harimo kagende wabonye ahantu tuvuye n'ahantu turi kuza tutegesha 2000 kugira ngo tugere hano bo amaze kugera Kibogora tumuhereza abamurwaza baramurwaza ahamara icyumweru kirarenga tugeze ku kindi cya kabiri mu hagati tugenda kwa dogiteri tubaza dogiteri ati umuntu wacu ngo turi kubona ari kurushaho kuremba bimeze gute dogiteri yamukoreye ubushakashatsi bwose ari ku buriki indwara ubwo rero dogiteri ahita dufasha
aduhereza transferi yo kugira iki yo kumujyana handi ku bindi bitaro bya Kibuye haruguru kugira ngo bamujyane muri geography bamurebe ukuntu umubiri wumeze byose babimirike bareba indwara ahiri yego bo naramanutse ari mu gitondo gitondo cyo kuwa kane hajya hari kuwa kane kuwa kane ndaza sanga umukecuru ari na papa n'abandi bamurwaje yararwajwe n'abantu batatu mageze barambwira ati babahaye babasezereye gushaka ukuntu tupata umurwayi wacu tumujyane ku ibyo bitaro bya Kibuye pe dushaka imodoka turayibura tumaze kuyibura hari nyina wawe ushatse hano hijya mu icyazo shaka uburyo ahagera imodoka kugira ngo ihamuvane imugeze hariya mu Kabuga bari kuduca 2020 kandi ni nko kuva nka hano ugera hariya yego noneho twihute tugeze ku munsi wo gupfa wabimenye ryari kwitaba Imana kwa Vava kwitaba Imana kwa Vava twahabimenye guhera ejo ku cyumweru isaha za saa 10 noneho tugana ku musozo kuko turaza kugira undi mwanya wo kuganira ndagira ngo mwabibonye yuko hari abanyarwanda bagiye bohereza ubufasha bagiye bagira icyo bakora abantu kose ntabwo twabona uwo mwanya ndetse n'amahirwe yo kuba twagera ahangaha ku irimbi ni ikihe kintu wababwira mami bagize icyo bakora bakoze Imana ibahe umugisha aho bakuye bongerere bakoze kudusindagiza nk'umuryango wabo abanyamakuru batanize bimbwa bw'inyungu imihari ngo bavuze ngo ni franka se wenda ubungubu bw'abanyarwanda barabyemeye yuko atari franka kubera yuko agize gute apfuye ariko abantu benshi baravuga ngo ni franka gusa nanjye si ukukubeshya nabanje kugira ngo ni franka ariko ndatekereza ndavuga ati byanze bikunze ntago iki kintu ari pranka kubera iki kubera ukuntu ngiye nari nzi Vava urukumva ariko abanyarwanda nibareke kwishyira mu mutwe yuko ibintu byose ari pranka ejo komera cyane muvandimwe ejo yaba ari njye cyangwa yaba ari umuvandimwe cyangwa yaba ari undi mustarwero wese atazataka ngo mugire ngo ni ibintu ngo byo kubeshya sibyo abanyamakuru nabo ndabagaye cyane kuko hari abanyamakuru b'umwuga bazwi urukumva cyangwa se bafite n'ibinyamakuru bikomeye bakagombye kuba barahageze bakatwereka ukuri nk'abanyarwanda batigeze bahagera abo nabo ndabagaye nimbwa nabo na nimbwa urukumva mbere gatoya fisi abantu benshi bakomeje gushyira mu majwi umuntu witwa Bosco Impaya na Pastor Claude kuko ni bamwe Bosco Impaya si cyo kigabo cy'inzovu cy'igikara nimba ari igikara nimba ari uw'inzobe hari n'uw'igikara hari na cya Pastor Claude cyaracyaje kiri ejo bundi ngo rwose ngo mumbabarire ukubera ko Vava apfuye aba ari bwo atangira gusaba imbabazi nyakurya amabere ya nyine kugezana nimugoroba njyewe hari n'undi mudamu harimo n'uriya mugabo uheruka kuba ari gukorana n'uriya mutipe uri gutura ngo ari kuzana amafaranga akazana imbere y'abaturage akabatura ngo aberetse amafaranga sibyo nawe nigeze kumva bamuvugaho tuba turi nimugoroba sibyo banamumbajijeho n'ahantu tuba turi bete nuko bari bakibona ama interview bakavuga ati se ko twe duturanye n'ibitaro Vava arimo akaba yarahagejejwe inkuru ikagaragara ikamenyekana sibyo aracyari kuvuga iki kugeza uyu munsi ari nabyo bituma abantu bose icyizere cyabo bagiye bagitakaza ugasanga wenda nk'urugero nkanjye nakabaye mfite ubutumwa runaka nakabaye nahawe nazanye ariko akavuga ngo ugende ubanze ugereyo ubanze utwereke kandi ibyo ntibitakagombye reka nkubwize ukuri yego nuvuga ngo abanyarwanda cyane cyane abantu bari hanze ninka ya bundi bajya bakunda kuvuga ko abantu bize ari bo binjije kurusha urya ntago ndi gutukana ni gute buretse gatoya bariya abantu uri kuvuga harimo abohereje amafaranga uwitwa abohereje amafaranga Imana ibahe umugisha ariko ndashaka kukubaza ikibazo sibyo ni gute umuntu aba yarize umuntu asobanutse avuga ngo ari mu gihugu cya Amerika se cyangwa cya Canada barangiza bakamutuburira urukumva
bakamutuburira ari kubireba akohereza amafaranga na kiriya kigabo cy'inzoba kigena ngo kirugutubura ngo amafaranga umuntu umuntu yasubira anza agahamagara ngo ndashaka ngo amafaranga urashaka amafaranga ko agiye mu gihugu cy'Uburayi wagiye kuyakorera ko ugonda buri saha ko umuntu ukora amafaranga make akora amadolari iwenda 15 sibyo ni gute ujya gushaka amafaranga mu bintu bya shayitwani washata amafaranga mu mbaraga zawe no namaboko yawe no bwenge bwawe ukareka kugirwa ikigoryo ku buryo ujya kohereza miliyoni imwe miliyoni 10 miliyoni 20 bajya bazohereza urukumva ariko umuntu yapfuye wowe urabitekereza ko iki usanga Corode na Bosco Empire bakwiriye kubabarirwa cyangwa ari buko ko ibakurikirane n'abashinyaguzi n'abashinyaguzi ribi bakurikirane urukumva basaba imbabazi abanyarwanda Je suis un peu plus de temps. Bakurikirana abantu bari abantu batumye abanyarwanda badafasha undi mwana urukumva uzi kugira ngo umuntu yicaye hariya na ya yandi y'abiri avuge ngo ari kubeshya bizi ko ari kubeshya mu bigaragara urabona ko warize uri umuntu w'umugabo ibintu byakubabaje wowe byaba byarakubayeho byambayeho nyine byagiye bimbaho nagiye ndwara gusa njyewe abantu baramfashije kubera ko bare bibonaga nyine ko akaguru kanjye karwaye kano kari kabyimbye katabyimbye urukumva baramfasha ariko kubera ko vava batari bazi neza amakuru ariyo mpamvu navuze ngo ndagaye abanyamakuru urukumva niyo mpamvu bagize ngo ni prank karame wibasiye abanyamakuru cyane ndetse ubashyira muri rusange uravuga utabanyamakuru ariko nkeka ko wabagize injiji bose ntabwo bose ari injiji ntabwo ari injiji ariko bagize gusobanurira abanyarwanda aba banyamakuru abari bo kugira ngo ejo abanyamakuru bose batakwitwaraho umwikomo ndetse ukosore n'ikindi kintu nacyo uvuze uti abadiaspora kandi bose ni injiji ntabwo navuze bose nagira ngo icyo kintu gisobanure neza kugira ngo abantu bataza kukwitwaraho umwikomo ari abadiaspora bazi ubwenge badashobora kohereza amafaranga yabo hari n'abantu